mwese kandi imana idukomeze mu kugurikiza umubyeyi wacu kusaba kugira icyo mvuga uyu munsi kugerekeranye nuko nzi pastor ezira mpyisi ntabwo ari ibintu byoroshye bibaza aho uhera bibaza icyo uri buvuge icyo uri busige aho urugeze urabivuga mu yahe magambo nkuko babivuze kuvuga pastor ezira mpyisi ntabwo ari ikintu cyoroshye ni izina rinini rinini rirenze uko tubyumva cyangwa se uko tubitekereza cyangwa tubibona n'amaso yacu cyane cyane abamuzi bamuzi hano I Kigali ariko hari ahandi batamuzi nanjye ubwanjye ubahagaze imbere Pastor Mpyisi muzi kuva ryari namumenye ryari nababwira ko namumenye nkiri umwana urabona nkuko bavuze cyane cyane bari abatutsi rwa mwata aho yavukiye nanjye iwacu ni ku mukingo abantu benshi barahazi ku mukingo ukingiye u Rwanda ku mukingo kwa Butera umukingo kwa utera bwa nturu nyirimigabo mu kabagari yabaga n'umutwara w'intaganzwa bazi by'amateka barabizi hakaba rero kari akarere ka Nyanza akabagari hari gitwe misiyoni ya gitwe ndetse ukagaruka mu Ruhango ndetse niyo usubiye inyuma ugana za by'Imana na Kabgayi bashaka bagira n'ishyugwe ukagaruka abantu bahari abenshi bafite ukuntu baziranye kubera ibintu byinshi bahuriraho ndi umwana twajyaga tujya kuri misiyoni gitwe habaye iteraniro ariko tukajyanwa n'iki tukajyanwa no kumva cyane cyane uko mu pastor umwirabura asemurira umuzungu kumva umuzungu avuga ukumva noneho umunyarwanda ari gusemura avuga ibyo twebwe tutumvaga igahuruza abantu benshi abana bakuru bose bakahurira ntibyasabaga no kuvuga ngo uri umudivantiste gusa nanjye bahagaze imbere ntabwo ndi umudivantiste yendo mu Kristo Katolika nkabanishimiye no kubona imbere yanjye iri cyubahiro Cardinal Antoine Kambanda nkaba mbashuhuje bivuze ngo abantu twahuriraga ku Mana imwe
ugasanga twahujwe na Bibiliya uko bayisemura uko babivuga nguko uko namenye Pastor Mpyisi rumwana ari gusemura ari kuvuga asobanura ibyo bazungu bavuga ako narigira umwana nagize na mama hirwa ariko yo kumumenya nkuze kutwaje no kumenyera tumishuti mu byukuri rero nkuko natangiye mbivuga kugira ngo uzabone ibyuvuga kuri Pastor Mpyisi bisaba gushishuzi kugira ngo umenye ibyuri uvuge imyaka 102 aba harayabayemo ibintu byinshi arashobora kwigira ntigira ikimara ntigira akamara itanga arashobora no kwigira nta mahirwe ko sinzi ko ari benshi ariko imyaka 102 ya Pastor Mpyisi nagiye tuma mvuga nti ni ukumusezeraho kuko n'ibyishimo kwadusigiye umurage kandi umurage ukomeye imyaka 102 habayemo icyo nakwita ubunararibonye ukomeye ubunararibonye bukomeye iyo bavuga inararibonye ni umuntu afite ibyo yabonye uko yabibonye n'akamaro byavuyemo akakageza ku bandi akagira umuganda atanga mu kubaka igihugu Pastor Mpyisi rero yari afite ubunararibonye bwihariye sinzi bavandimwe muteraniye ha muntu z'amatwi niba mu binyajana tugiramo abantu nk'abariya benshi ntabwo bisanzwe ashobora kuba ari umwe mwabona ntabwo by'amahirwe kubibwira abantu ngo muzagere ikirenge muke ni ukubasaba byinshi ariko abantu bagomba kugerageza nicyo gituma twese turi kuri iyi si muri ubwo bunararibonye bwe rero harimo ibintu byinshi wavuga by'imibereho ye navugamo bike navuga cyane cyane ntahereye ku cyakunzwe kuvugwa cyane kijyanye na Bibiliya ariko n'ikindi kindaza kukivugaho navuga nko ku kuri Pastor Mpyisi yari umunyakuri ukuri kwa Pastor Mpyisi ntabwo ari kwa kuri usigiriza kubwira umuntu kubera gushaka kumushimisha nubwo yagize akamaro mu mateka ye akaba yari umujyanama w'umwami nawe yaramwubahukaga akamubwira ati icyo atekereza ndetse abantu tugira amahirwe gukomoka muri kariya gace ngira amahirwe ko n'umusaza wa nyina yabaga Inyanza ariko baje kudutekereza ko hari yashakaga umwami nkubito y'imanzi ya Mutara Rudahigwa bikamugora kugira ngo wenda mubone hatiwe n'abaje gutarama ibwami abaje se guhakwa baje se baturutse mu mpande zitandukanye z'u Rwanda bikaba ngombwa ko abwira umugabe kazi ati ndashaka kubonana n'umwami nk'umwanya zamutumire tubonane byarabaye aramutumira kuko
barabonana abwira umwami ati buriya aho tugeze yuhize kure ntabwo abazungu babiri badukunda tukwiye kubana n'abiri yonyine sashake n'abandi bazungu tubana nabo reka tubane n'abanyamerika aza kumutumira abwira umwami amwereka ingaruka n'ibibazo birimo atari kubibwirwa n'iki atari kugiye aho utari tuba tureba tuba dukurikira aramwemerera amuhuza n'abariya abanyamerika b'igitwe abavuzi bari bo ba missionnaire Robinson n'abandi noneho abatekereza bemera ko azajya muri Amerika no kumuha passport abiri yumvise ko agiye kujya muri Amerika kandi yagomba kugenda abonye urukingo nibwo bamuteguriye kumukubita urw'ingusha Bujumbura urumva ko ari umuntu w'inararibonye uzi ibintu byinshi bigeze kubivuga bavuga imibanire ye nabariya ba missionnaire bigitwe urumva ko ari umuntu wagira gukuri ntagira watinya bavuze ko bamuhaye ubwene gihugu bwa Kenya ntago bamuhaye gutya kumuhereza nuko yarabwiye president wa Kenya byo ndatinyuka kumubwira afatije abamubwira iby'abandi batinya badashobora kubwira abatu umuntu ninde barabahamagara aramwakira amubwira ibitagenda neza n'ukuntu byakosorwa asa naho yinjiye nawe mu bujyanama aho ngaho abifitiye aza kubona koko ubwo bwene gihugu babwiye aho yagiye ajya bamwohereje mu kazi bya misiyoni ngaho za Congo za Uganda ndetse na Kenya ngira ngo ni Burundi aho hose yagiye ahasiga ikintu gikomeye bari kumwibukira bazamwibukira igihe cyose cyane cyane mu rwego rw'uburezi yashinze ibintu byinshi mu byerekeye inyigisho kwigisha abantu muri uko kuri kwe ari umutegetsi ari bya bindi abanyarwanda tugira ukuri ukuri wakavuze ukaba wakishwa nta muntu n'umwe rwose yatinyaga cyangwa mubwira imushimisha yamubwira ukuri ukuri kwambaye ubusa ukuri kwa nyako nakomeza nkagenda nkavuga byinshi kuri uko kuri kwa Pastor Mpyisi iki namuvugaho urukundo Pastor Mpyisi agira urukundo akagukunda atari uko agutezeho ikintu akagukunda kuko Bibiliya bakunze kuvuga ntabwo yari ayifite kuyisoma mu gitabo yari ayifite mu mutwe agomba kumva ko rwa rukundo afite rufite rwo kugira ngo afashe abantu mu mikorere yabo no kugira ngo bagarukire Imana ba bantu bazima bakundana yagiraga urukundo pe agakunda abato agakunda abasaza agakunda umuntu atari uko babanje kumubwira nawe ubwo yarashobora kuvura akakwibwira akagushotora kandi mukaganira uwo ni Pastor Mpyisi ikindi navuga navuze ko ku myaka 120 ntibyoroshye ukuri urukundo ntabwo ari ibintu byoroshye kugira ngo
usobanure amateka ya Pastor Mpyisi umurage adusigiye. Iki navuga nakubajeho gato na amateka. Amateka nkuko nabivuze yaba ari nk'ibiravuze igihe cyo kugira ngo mu Rwanda byagiye biba murabizi amateka y'u Rwanda ariko buriya Pastor Mpyisi ageze hanze n'umwami Kigeri yamubaye hafi no kugira ngo ajye muri Amerika ntiwamujyanyeyo. Igishimishije ni uko ari nawe wazanye umugogo w'umwami. Ayo ni amateka akomeye. Turi mu minsi yo kwibuka intwari z'igihugu. Ni ukuri kw'Imana Pastor Mpyisi ni intwari. Nta n'icyabuza ko yabona icyo cyiciro cy'ubutwari. Yabaye umujyanama wa Nkubito y'Imanzi Mutara Mwami w'u Rwanda intwari y'u Rwanda. Ibyo yakoze kurinda aho ashobora no kuba yarajyanye n'umuna we akazana n'umugogo w'umwami aho kugira ngo amugwa agasi agataha mu Rwanda. Sinzi ko arundi ufite ibigwi nk'ibyo ngibyo muri kino gihugu. Ni intwari rero ikomeye Pastor Mpyisi. Nishimiye ko mbona umwanya wo kubivuga mpagaze imbere yanyu ariko muri bino bihe turi kwibuka intwari z'u Rwanda. Ntabwo ateze kuzibagirana. Asize umurage mwiza, asize ibintu byinshi kwa kuntu umuntu atazima. Ntabwo yoroshye kuko nakagize byinshi nkomeza nkavuga ariko navuga ko noneho nkuko mabwira ko nakora mwize mu mateka namubonye ni umwana ariko naje no kugira amahirwe tumenye na ndi mukuru. Ndi mu buyobozi muri Minisiteri y'Intebe. Pastor Mpyisi yaje kundeba barambwira bati mzehe Pastor Mpyisi baragushaka. Mbese ari hehe? Bati ari hano hasi muri protokole. Bati barashaka nimumuzane. Ntabwo yirirwaga avuga ngo arakarandevu yaranabikeneye rwose. Iyo agushakaga yaragushaka kandi akakubona. Araza ndamwakira akingira imbere ati umuhungu wacu uraho. Ahambwira ati ntugire ngo nagufubije ariko ati vuni barakubwishaho atari kumva umuhungu wacu. Ndamubwira nti mzee Pastor muraho neza atese ubunza mwe n'iki hano. Ndamubwira ninatekereza ko kikuzanye ku kigihe hari 97. Ndatekereza ko kikuzanye ni mu nshingano z'ubuyobozi mu bihe bibi, mu bihe bikomeye, igihugu cyarasenyutse kubera Jenoside yakorewe Abatutsi, cyarasenyutse kubera intambara, twari turimo turwana n'abacengezi icyo gihe. Ndakeka ko uje kumpa umugisha, ukaba uje no kungomeza kugira ngo aka kazi zashobore gukora neza. Arambwira ati nibyo. Ati nibyo. Ati ikintu kinzanye ati kandi ndakurikira. Ati wambwiye gukora neza, urakora neza. Ati uzakomeze gutyo. Ati kandi nzagaruka kukureba. Kandi kuko yaragarutse, yagarutse n'inshuro ebyiri.
ikindi twaganiriye kubyerekeranye na namashuri ibintu by'amashuri kuri nabaye na ministre w'uburezi nyuma ya genocide yakorewe abatutsi agiye wabaye ministre wa mbere aza amugira iby'uburezi uko bugomba kumera mu Rwanda ndanamubwira nti kugira ngo amashuri atangire mu Rwanda ntabwo mbivugira hanini kuko nagize imana nkaba ndi imbere ya kardinali ariko iyo ntaza kugira kiliziya gatolika ntabwo mba narayatangije kuko nabonanye na musenyeri nyakwigendera musenyeri Karibushi musenyeri Kuyisenyi ku Nyundo bambwira ko bitazashoboka ko amashuri ashobora gukora kandi kuko nyuma y'amezi abiri genocide yakorewe abatutsi ihagaze hanyuma arambwira ati kandi icyo gihe twari turi mu biganiro zo mu nama zo mu rugwiro yo kureba igihugu cyerekera n'ukuntu abantu bazabana n'ababiciye n'ukuntu bazasabana n'imbabazi anambwira ati rero biriya birimo byo kuvuga ngo muzatanga imbabazi ati imbabazi za nyazo ndibuka iryo jambo ati nuko muzashobora kumvisha abakoze ibyaha ko ari icyaha kitagomba kongera gukorwa ati nawe byo kugira ngo umuntu ahagarare imbere y'ubwire ngo narakwiciye sinzongera cyangwa ngo nguhaye icyo nakwita ngo ibyo kugurana ko yayishe ibintu yamusahuye ati ibyo ntacyo bivuze atari ko icyaha kitakongera niko bibiliya itubwira noneho tukagira n'ibindi yaramaze no kugira buriya afite uruhare ari universite ya mbere yigenga y'abadivantiste kugira ngo ni Iraq niwe wayishinze hano hari abavuze ishuri rya bibiri ry'inyamirambo sinzi niba ari ryo ryonyine gusa kuko yagize uruhare rukomeye mu burezi yaba ari hano mu Rwanda yaba ari n'ahandi yagiye hanze mu bihugu bidukikije namwakize inshuro ebyiri eshatu ariko nta randevu yari yiziraga rwose uwo ni we kandi akakubwira icyo ashaka icyo atekereza akakubwira ukuri abanyarwanda kuri abenshi uzi ko bakunyura iruhande rimwe na rimwe wita inshuti yawe akaba uri guca umizi akagukubita hasi hanyuma warwara akakurwaza ndetse wagenda akaba ari we wa mbere ugushyingura bati wagize inshuti nziza ari uguhiritse Mpyisi ntabwo rero pasiyo Mpyisi uko yari ameze yari umunyakuri yari umubwirizabutumwa ivanjiri na bibiliya yari ifite mu mutima yari ifite mu mutwe we yari afite mu ngiro ze yari urugero kuri twebwe twese ntabwo ndi bwiharire umwanya genyine nakagize umwanya nakavuga byinshi nagasaba ahubwo ko ibintu yavuze ibintu yasize avuze yagiye avuga hirya no hino bazabikusanyiriza noneho n'amajyambere yaraje tekinoloji zaraje igashyirwa hamwe bikazadufasha bikadufashiriza n'abana bikadufasha bigafasha abakiri batoya kuko harimo inyigisho nyinshi cyane harimo ubutumwa bwinshi cyane naho twebwe nk'abantu turabanyandiye nkeya ariko tugerageje kugira ikirenge mu cye tukaba nka Pastor Mpyisi uko yagiye agerageza ntabwo muri ibi binyejana kugira urenze umwe nka we n'umunyapolitike nyamwira abantu nti mwageze iki gihugu kuva muri 1994 genocide yakorewe abatutsi bayihagaritse abantu nta rwo kizongera kuba igihugu
reba aho kigeze narigiye mwibwira yuko ushobora kuzongera ko ndi mu president meze nk'uyu kuko nabyo namahirwe ntabwo ari ibintu bibahuriye mugomba kwishimira no gushimira imana nkaba ngira ngo mbakomeze kandi mbabwire ko turi kumwe imana ibafashe kandi bahezagire mu nakose